Basanze umurambo uryamye aha ngaha, abandi birukanse bagiye, kuko irondo ryaje harimo n'umwana wanjye urirara. Ni nawe wagiye guhamagara umuvandimwe Zidane, avuga ati: "Mpamagarira Pasi asi hano ndamushaka." Umuvandimwe wahageze, ijambo yamubwiye rya nyuma yaramubwiye ngo: "Pasi, underere bashiki bacu neza nk'uko twabareraga." Ikibabaje ni uko ari we wari utunze abo bana, niwe wari ubagize, niwe wabahahiraga, niwe wari ugize abo bavandimwe, harimo n'abanyeshuri. Ubu turibaza uburyo abo bana bagiye kubaho, uwo wari ubarengeye. Wabivuga n'uwo Zidane wari urimo gupfa. Yaramubwiye ati: "Urere bashiki bacu neza nk'uko twabareranaga." Ahita birangira. Hari akantu, urihangana tugusubira inyuma gato. Hari akantu wari ugarutse uvuga ngo iyo barwanaga tugatabara, baravugaga ngo turi kujya mu bita tureba. Bivuze ngo si ubwa mbere baye muri Ntabwo ari ubwa mbere, hano byahabaga buri gihe. Ni intambara za buri gihe zaberaga hano ku kabari. Twageze abaturage tuvuga ati: "Nta nubwo tuzongera kujya dukingura, ntibagiye kuzatwica." Uyu musore niwe bari kumwe nijoro. Murabona ko nawe afite ibikomere, yaba ari ku munwa ndetse n'uko mumubona ameze, afite intege nkeya. Tugiye kuganira nawe rero adusobanurire byose uko byagenze, dore ko nawe yari ahagaze, yari ahari, nawe yararwanye, arwana n'ubuzima bwe, birangira byanze. Mbaha ikaze kandi ndabifuriza kumererwa neza mudukurikiye muri mu bice bitandukanye. Ni inkuru y'umusore ukiri muto wishwe nabi ku mugoroba ku itariki 17. Yishwe n'abo yari agiye gutabara, birangira bamuteye icyuma, birangira ahise apfa cyangwa se ahita ahasiga ubuzima. Aha mpagaze rero niho ngo yajugunywe hano, ngo bamushyize muri shitingi. Byagenze gute byose nibyo tugiye kumenya. Uyu ni umwe mu basore bari bafite iterambere ryiza kandi ryihuta ugereranyije n'abandi bari hano muri kano karere ka Muhanga, kubera ko turi kure y'umujyi, umujyi wa Muhanga. Aho guturuka mu mujyi wa Muhanga ushyika hano, ushobora kuba ugiye gutega kuri moto, ushobora gutegesha 500 cyangwa se 200. Ariko no mu basore bari hano muri iyi karitsiye bakora ibintu byiza kandi bigaragara ko ashobora kuzatera imbere, afite ejo heza. Byaje kurangira rero ubwo yari avuye kureba match, ngo ageze hano mpagaze, birangira abagizi ba nabi bamugiriye nabi, bamuteze, kubera ko yasanze bari kurwana. Ngo birangira mu gihe agiye kubakiza, umwe amukubita icyuma, birangira hasize ubuzima. Tuyogana n'abaturage bari hano rero tumenye byinshi ku buryo burambuye. Bamwe mu baturage twasanze hano mu karere ka Muhanga. Papa, gera hano hino tuganire. Ahangaha hano turabona ni mu ngo, ni hagati mu gasantere. Ni gute umusore byageze aho bamwica, umwuka ahera umwuka, muri abaturanyi? Mwebwe nk'abaturanyi mwamufashije, mwakoze iki kugira ngo wenda mube mwatabara ubuzima bw'umuturanyi wanyu? Hari abashinzwe umutekano. Bamwishe abashinzwe umutekano bahari? Oya, amarondo yahage, baratabaje, amarondo arahagera, basanga umurambo uri aho ngaho, ba nyiri gukora ibyaha bagiye. Uwatabaje ninde? Uwatabaje ninde? Ninde watabaje? Hmm? Dore abangaba nibo babizi, babagize abatabaje, nibo bavugije induru. Warabyumvaga? Egera hano, egera hano. Egera hano mugani kugira ngo nawe Kuko bo ugikomeje. baranahaturiye, nabo baranabizi neza. Muratangiye twibwira amazina. Yewe. Tugane ureba hariya. Nitwa Nyiraminani Constantine. Twebwe dufite agahinda k'umwana wacu twabuze, witondaga, umwana udasuzugura, nta muntu n'umwe yahemukiye. Umwana barahemukiye. Ihangane mama. Ubundi hano mu kabari habereye imirwano inshuro eshatu. Noneho we yari yimanukiye atashye, twagumye kumva intambara nyine zibera hano ku kabari. Noneho twebwe hari ikibazo twahuye nacyo, wakunda guhura, urabona ntuye hano, ugasanga bakwijundika ngo ubundi ubusohoka ujya hehe? Wowe ari wowe bijundi? Ii, hari n'abandi bantu noneho bigeze no kuharwanira, batera igisongo mu nzu yanjye. Ngeze ngo ndavuga, biba ikibazo, biba intambara. Noneho ubwo bakomeje kuvuza induru barwana, uwo mwana we yaramanutse yiviriye mu mupira yitahira, ntiyari yasangiye nabo, ntiyari ari kumwe nabo. We izo ntambara zabo n'ubundi bari abantu. Ihangane, ihangane, ihangane. Buri gihe bakunda kurwana. Nk'uko kurwana kwabo rero, uwo nguwo yari yitahiye asanga ni umugenzi we bagiye bateze bashaka kwica, kandi yari yabacitse mw'iyo mirwano barwanaga n'ubundi yari arimo. Noneho uwababazwa nuko uwo muhungu bagiye kumwica, aravuga ati: "Donasiye muramuhora iki?" Akimara kubivuga niwe batatse. Nabyutse murumuna we avuga ati: "Zidani baramwishe koko." Nsohotse dusanga umurambo uryamye hano. Ukubita amaso. Twasanze umurambo uryamye ahangaha, abandi birukanse bagiye, kuko irondo ryaje harimo n'umwana wanjye urirara. Ni nawe wagiye guhamagara umuvandimwe Zidane, avuga ati: "Mpamagarira Pasi asi hano ndamushaka." Umuvandimwe wahageze, ijambo yamubwiye rya nyuma yaramubwiye ngo: "Pasi, underere bashiki bacu neza nk'uko twabareraga." Ikibabaje ni uko ari we wari utunze abo bana, niwe wari ubagize, niwe wabahahiraga, niwe wari ugize abo bavandimwe, harimo n'abanyeshuri. Ubu turibaza uburyo abo bana bagiye kubaho, uwo wari ubarengeye Wabivugaga n'uwo amaze Zidane wari urimo gupfa. Yaramubwiye ati: "Urere bashiki bacu neza nk'uko twabareranaga." Ahita birangira. Hari akantu, urihangana tugusubira inyuma gato. Hari akantu wari ugarutse uvuga ngo iyo barwanaga tugatabara, baravugaga ngo turi kujya mu bitatureba. Bivuze ngo si ubwa mbere baye muri Ntabwo ari karitsiye. ubwa mbere, hano byahabaga buri gihe. Ni intambara za buri gihe zaberaga hano ku kabari. Twageze abaturage tuvuga ati: "Nta nubwo tuzongera kujya dukingura, ntibagiye kuzatwica," kuko harimo amabuye, ubundi haba harimo amacupa, baterana amacupa, baterana amabuye. Rero twumvaga ko ari za ntambara zabo n'ubundi zisanzwe zo mu kabari. Noneho wakubitira no ku kibazo cy'uko abapima ububari bakwijundika iyo ukunda gutabara. Abapima akabari bari bavuyemo icyo gihe baza kurwanira hano. Babanje kurwanira hano ku kabari hirya aha ngaha. Njye mba Nakwitwa nde? mbyumva ni Hasani uhakorera. Barwanye inshuro nyinshi, bankomeza kumva induru zabo. Rero uwo mwana banamutangiriye gutyo, byasaga n'ibyahosheje, ahubwo izo ngegera zategeye hano uwo Donasiye bahigaga. Umunsi batera icumu mu rugo rwawe, mu nzu yawe, byari byagenze gute? Bapfaga Bari icyo aho ngaho? barwanye, nabwo bandandaguriza n'ibishyimbo, imihembezo yari inyanyagiye aha mu muhanda. Ngize ngo ndavuga rero, nkasanga ni ikibazo na wanazira. Ese Ubwo inzego ubwo wicaga uwo Zidani, wumvisha avuze induru uri hano mu rugo? Ntabwo twamwumvishe. Njye ibyo numvishe n'ibyo bya mbere bavuzaga induru. Uwo numvishe ni murumuna we, ni nabwo nabyutse avuze ati: "We," ati: "Zidani baramwishe." Nibwo twasohotse, ndasohoka ndaza. Nta muntu mba mbana nawe mu rugo, ni njye njyenyine. Nibwo nakinguye ndaza, nsanga hano hahagaze imodoka y'umugabo Mabure. Hano abantu bari batarahagera, nitwe twahageze. Mama, rimwe na rimwe yaba ari mu mudugudu, yaba ari mu isibo, babigisha gutangira amakuru ku gihe. Wowe ukabigaruka bavuga ngo abafite utubari hano muri iyi karitsiye ubundi. Barabivuze. Reka waza tubwire, hano ni mu mudugudu uhe, ni mu wuhe murenge, ni mu kahe Umudugudu wa Nombe. Akagari? Kanyagishuba, ni akagari ka Nyagishuba. Umurenge? Umurenge ni Nyarubaga. Okay, reka dukomeze. Babigisha gutangira amakuru ku gihe. Ni gute mwamenya amakuru ko hano hari abantu bakora, hari urugomo rukabije kugeza n'ubwo batera icumu mu nzu yawe, ariko ntimukomeje gutanga ayo makuru, mugakomeza kubirekera gutyo kugeza uyu munsi? Twatanze aho mwe mubuze amakuru twagiye tuyatanga, twarayatanze bishoboka. Umuntu ngiye kuguha uzamubaze, umugabo yiva ukodesha hano hepfo kwa Jacques, yagize aho avuga ati: "Ikibazo kizabera hano haguye umuntu, mumenye hatazagira umuturage mukoraho." Twari turi ahangaha duhanganye n'abapimyi. Ese Abapimye gute muhanganye? Abapima inzoga, bavuga ngo ubundi ngo tuba dushyanuka mu biki, ngo dushinzwe iki mu mudugudu. Babigiramo uruhare gute ko bo batanga inzoga, bo bari gucuruza? Ikibazo dufite, nk'abo bana bacu batangira kunywa ibyo biyobyabwenge ari impinja. Noneho ibyo biyobyabwenge ntabwo ari umutobe babaha, si n'ibyo kurya. Iyo hari n'igihe babinywera mu nda nsa, bagasara nyine, ukabona bahinduye isura, babaye nk'ibisazi. Inzoga zinywebwa hano ni inzoga zimeze gute? Ubwoko bwazo ni Ntabwo ubuhe? njya menya ubwoko bwazo, kuko nabaho sindanywa inzoga. Ntabwo Ntabwo uranywa amoko inzoga. yazo njye nyazi. Hari igihe rimwe na rimwe usanga muri karitsiye zitandukanye baba ko bacuruza za nzoga zitemewe, akaba aribwo zo Hari ibyo bita ngo ibikwangari, hari n'ibyo mbona ngo niba ari ibyuma, ntabwo njya mbisobanukirwa. Rero ibyo byose ni ibiyobyabwenge bituyobereza urubyiruko. Papa wari hano, mama ihangane kandi urakoze. Yes, bakunzi bacu rero, uyu musore tugiye kuganira agiye kutubwira byinshi kuri uyu musore, nyuma y'uko twumvishe inkuru ya hano mu karere ka Muhanga, aho umusore yatashye nijoro avuye kureba umupira, abagizi ba nabi bamutera icyuma, birangira hasize ubuzima, yitaba Imana. Ari umusore ufite iterambere, ari umusore ufite ejo hazaza, kubera ko yari afite byinshi akora. Hari byinshi mu bikorwa byiwe biri hariya mu mujyi w'akarere ka Muhanga, cyane cyane n'ibya.